السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. شيمي إيكوزو بسنجزو بجيزاني بجا الله سبحانه وتعالى. أمهرو إمبوازي بجا الله سبحانه وتعالى. ترام سبا الله يوكو يا بيهون دا غزا كنت هو محمد صلى الله عليه وسلم وينا بيهون ومكريتي يكوزا جزاكم موسي وانيوما. إيه بابان دنيا وإسلام هاري كيوزو جيكوندو غروكا تاني yewe cyanabajijwe n'abantu benshi n'abantu benshi baragisubiza, ariko gikunda kugaruka kugira ngo ndakeka biterwa n'uko abantu akenshi na kenshi hari uburyo baba bakunda guhora mu kintu cyangwa se bakagarukaho cyane, noneho n'abantu bakaba bakivugaho mu buryo butandukanye. Iki kibazo cy'abantu kubaza niba byemewe icyitwa ndoa ya siri, ndoa ya siri cyangwa se nikahi yo mu banga, abantu bakunda kugigarugaho cyane. Abandi bakavuga ati hari abatubyiye ko iyo nikahi iriho, abandi bakavuga yuko iyo nikahi itariho. Ati se ibyo ngibyo ni iki mwakitubwiraho cyangwa se mwadusobanuriraho? Hari igihe ugira gutya ugahura n'umuntu muhanda atwite, wamubaza ati ese ko tutabimenye byagenze bite? Ati njye nakoze ndoa ya siri. Ati yari abansobanuriye yuko ndoa ya siri iriho, basi ndayikora. Abandi bati ese ni iriho, iremewe, ntiyemewe? Byinshi cyane kuri kino kibazo. Iki ni ikibazo kugisubiza ubundi byakabaye mucamake bigahita binarangira, ariko muri iyi minsi sinzi ikibazo dufite, abantu biba bikeneye cyane ko abantu babasobanurira bakababyira bakabona babyumva ubundi ntibabyumve. Sinzi ikibazo gihari ya Rabbi, Allah tworohereze aduhereze no gusobanura neza. Gusa mbere ndaramanze nongere nibutse yuko tugeze mu bihe abantu bagomba kwitonda cyane. Shubuhati zabaye nyinshi, n'abantu guteza urujijo mu myemerere y'abantu bimaze kuba byinshi cyane. Washahawati n'ibintu by'irari ry'imibiri n'ubwonko n'iki byamaze kuba byinshi mu bantu. Buri wese yarashaka kuvuga ibye, wese agashaka gutanga ibye. Abantu barimo baravuga ku idini nta dalili nta gihamya, buri wese akavuga ati bigendanye nyine n'ibyo ari kubona biramworohera, cyangwa se bitewe n'abantu afite bara nyine afata nk'abe ndababyira bw'iki biki n'ibiki. Ariko wa muntu we, tugeze no mu gihe tumenye naho turi kwiga, tumenye n'abatwigisha n'abatubyira. Bitari ibyo, abantu bashobora kuzisanga imbere Allah subhanahu wa ta'ala ari ibindi, kandi barahawe umwanya wo kwiga no gusobanukirwa ibintu bizima, ariko ntibabikurikize. Reka twinjire muri kino kibazo nyirizima. Wa muislamu wibaza kuri nikahi ya siri, nyaboneka hari ibintu ngira ngo usobanukirwe. Nikahi ifite inkingi zayo, izi nkingi zitubahirijwe nta nikahi bihari. Inkingi ni ukuvuga ngo ibyo nikahi ihagazeho, kuvuga ngo iyo bibuze na nikahi ntabwo ibihari. Hakajya noneho na shurut ni amabwiriza cyangwa se ibisabwa, nayo ayo mabwiriza nayo arahari. Iyo hagize ibwiriza ribuze muri nikahi, niyo nikahi ntabwo ibihari. Ibigomba gusubirwamo, ibigomba gukorerwa tauba, kubera ko abantu barakoze ibintu bipfuye birwaye. Ubwo rero umuntu kukubwira ati ibyo ngibyo wakoze nta kibazo, abantu muri iyi minsi barasubiza bagasubizanya amarangamutima, umuntu agasubiza uko abyumva,
nugera mu musigiti ugiye kwiga ukajya wumva umushehe buri munsi buri munsi akunda kwigisha ibintu bimeze nk'ibitekerezo abashehe bateye gutyo yigishiriza ibintu bimeze nk'ibitekerezo tu ngagiye kwigisha ibintu by'idini nta aya nta hadisi akamara nk'isaha imwe yasomye aya imwe kandi ari kuvuga ibintu bifite aya menshi menshi akamara amasaha abiri yasomye hadisi imwe ibindi bikaza ari ibiganiro bye abisilamu bagaseka bagatembagara bakikubita hasi ngo umuntu ngo ari kwigisha idini kandi idini haba kwigisha idini kurusha Allah subhanahu wa ta'ala hari uwakwigisha idini kurusha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niyo mpamvu umuntu kwigisha ibintu by'idini agomba kugarura Allah cyane n'intumwa ye n'abasohaba cyane cyane intumwa y'Imana yigishaga abasohaba niyo mpamvu ivuze abasohaba cyane uri tuvuga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rero nubona umuntu ari mu bitekerezo bye ari mu bitekerezo bye bizaba ari ikibazo wenda ndahagaruka reka kugira tutari twibagirwa reka tuvuge inkingi ziriya nkingi za nikahi abamenyi batandukanye hari abavuze yuko inkingi ari ebyiri abandi bavuga yuko ari eshatu sawa reka tuzigire eshatu ndahagaruka wenda ngaho inkingi ya mbere ni iyihe ni ukuba wujudu zawjayni الخاليين من الموانع التي تمنع صحة النكاح nukuba hari umugabo n'umugore cyangwa se umukobwa n'umuhungu bagejeje igihe hatari ikizira cyatuma badashingiranwa iyo ni inkingi ya mbere kuba bahari inkingi ya kabiri ni ibyitwa al-ijab iriya mvugo ivugwa nuhagarariye umukobwa cyangwa se umugore ati ndagushingiye inkingi ya gatatu ni husulu al-qabul niriya jambo rivugwa n'umugabo ati ndabyemeye iriya jambo rivugwa n'umugabo cyangwa se uhagarariye umugabo iyo umugabo adahari ati ndabyemeye twakavuze byinshi tunagaruka kuri nikahi n'iki izi ni inkingi reka wenda mpagarukeho ndi kuhasobanura ubundi nikahi nitwinjira no muri sharti cyangwa se muri shuruti nikahi ubundi iyo ugiye kureba ni abantu batanu ndahagaruka inshallah nitonze kuba hari umugore n'umugabo cyangwa se umukobwa n'umuhungu kuba hari uhagarariye umukobwa akamutanga kuba umuhungu ahari cyangwa se umuhagarariye akabyemera iki ndakeka kiri kumvikana reka tugere no muri shuruti biriya bisabwa ibisabwa icya mbere ni ta'yin kulli min zawjayni kuba noneho uyu umugore cyangwa se umukobwa n'umugabo cyangwa se umuhungu bazwi atari bya bindi byo kujijisha ngo hari benshi barazwi n'uwitwa runaka Hafsa n'uwitwa Hassan n'uwitwa Abdurrahman cyangwa se n'abandi barazwi sharti ya kabiri ni rida kulli min zawjayn bil akhar nukuba uyu mugabo n'umugore bishimiranye nta gahato karimo sharti ya gatatu ayaqida lil mar'ati waliyuha kuba hagomba kubaho uhagarariye umugore cyangwa se umukobwa akaba ari we umutanga aya zirahari sharti ya kane ni ashahadatu ala aqdi nikah kuba hari abahamya nibura babiri bagomba guhamya yuko ayo masezerano yabayeho ni ukuvuga ngo iyi niyo sharti n'izi sharti ko ari enye iyo zihari icyo gihe nikahi iba yemewe
tugaruka kuri cya kibazo. Ese nikahi ya siri, nikahi y'ibanga iremewe cyangwa ntabwo yemewe? Nikahi y'ibanga iremewe cyangwa ntabwo yemewe? Ndoa ya siri. Kugira nkorohereze, tumaze kubona yuko nikahi yemewe muri Islam ku nkingi zayo no ku bisabwa byayo. Shurut ni nikahi igizwe n'abantu batanu. Nikahi igizwe n'abantu batanu. Uwa mbere ni ugiye gushaka umugabo. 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 Umugabo cyangwa se umuhungu arahari, arazwi. Ashobora kuba ari mu cyicaro nikahi igiye kuberamo cyangwa atari mu cyicaro, hari uwamuhagarariye. Ariko arahari, arazwi, turamuzi, turamuvuga. Uwo ni uwa mbere. Kuri aha ngaha ikindi nakongeraho ni uko buriya umugabo, guhagararirwa k'umugabo ni igihe atumye, byumvikane. Ntabwo umugabo muri Islamu ashingirwa cyangwa se hagira abamuhagararira ngo bamutange. Hoya, byumvikane. Umugabo muri Islamu, niba tuvuze ngo uwamuhagararira, ntabwo ari ukumuhagararira biri igihe ahari. Hoya, ni igihe ashobora kuvuga ati njyewe ndahanga, ndi mu Bufaransa, ndi mu Bwongereza, ndi muri Congo, ndi Uganda, ndi muri Kameruni, ndi muri Tanzania, wenda umugore arahandi hantu, ari mu Rwanda, umugore arahandi, kubera impamvu runaka ntabwo nabashije kuhagera. Hari ino masala gukorera nikahi kuri telefone cyangwa se guhagararira. Abamenyi berekanye yuko hari abavuga kuri telefone yaba cyangwa se guhagararirwa. Abamenyi berekanye yuko niba umugabo yagize ikibazo aho gukorera kuri telefone yahagararirwa. Ko ni ibintu by'amasezerano. Yahagararirwa, hagira umuhagararira. Nibyo byiza kurusha telefone. Ko buriya ikoranabuhanga ni ibindi. Ariko iyo hagize umuhagararira nibyo byiza kurusha. Nuvuga ngo icyo gihe ni igihe adahari. Ndusha gukuraho urujijo rw'abantu basigaye barateje ikibazo mu bintu bya nikahi byo gushaka guhagarika umwana w'umuhungu cyangwa se umugabo igihe ashaka kwikorera ubukwe ngo hari abagomba kumuhagararira mu bukwe. Hoya, ibi byumvikana, ndi kubisubiramo. Nta muntu ugomba guhagararira umugabo mu bukwe mu gihe ahari. Hari abasaza usigaye ushaka kumva ngo ngiye umwana wanjye ngo ndi kumva kumupangira ubukwe. Hoya, nta n'umwana, nta n'umusore ugomba gupangirwa ubukwe. Byumvikane neza. Iyo uhari ni wewe ugomba kuba uhagarariye ubukwe bwawe. Ni wowe ugomba kubuha umurongo. Ni wowe ugomba kubuhereza aho bubera. Ni wowe ugomba kubuhereza icyo abantu bagomba kuzakirwamo. Bitandukanye n'ibi ngibi byo muri iyi minsi ngo njyewe, ngo umwana wanjye, ngo ntabwo n'abahereza ngo uburenganzira. Ubwo ni umuhungu ukumva umubyeyi umugabo cyangwa se undi ngo ntabwo n'abahereza ngo uburenganzira ubwo guhagararira ngo umwana wanjye, ngo umuntu ngo uzamuhagararira, ngo ntatanze uburenganzira, ngo uwo nguwo, ngo ngiye ngo tuzabonana. Uramuhagararira nkande ubikurahe? Ntabwo ubuyisilamu bwigeze. Abana, abasore barabangamiwe. Gusa umwana w'umusore araho ngaho imyaka 35, ngo ngiye ngo papa, ngo yaravuze ngo mbe nditse. Ufite ikibazo wewe, ntabwo uzi iby'ubuyisilamu. Niyo mpamvu ubuyisilamu buragenda buri kongera kuba ubushyitsi mu bantu. Kubona umwana igihe cyarageze afite inshingano. Ibi byumvikane neza. Umuntu uhagararirwa agatangwa muri Islamu ni umukobwa, turamugeraho. Njye ndi kuvuga umuhungu. Nta muntu uhagararira umwana w'umuhungu. Ngo njyewe ukumva ababyeyi ngo mube muretse, ngo uburyo tuzapanga ubukwe, ngo n'uburyo tuzabikora, n'uburyo tuzabigenza, ngo ntabwo twe twabitegura, ngo tuzababyira. Ntabwo ari ibyo. Wa musore we, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam igiye kuvuga ibyo gushaka, yaravuze ngo ya mashara shababu, mwa basore mwe, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, uzagira ubushobozi bwo gutunga umugore azarongore. Mtume sallallahu alayhi wa sallam abwiye abasore direct, abwiye abashaka kurongora babagabo direct. Ntabyo guhagararira. Amategeko avuga mu guhagararirwa yabyiye ababyaye abakobwa cyangwa se abagore, niyo bagomba kubahagararira kubatanga. Ariko umusore ntabwo mutume yigeze ahamagara ba awuliya, ntabwo yigeze mushiriraho abamuhagarariye. Ibyumvikana?
kurasanga muri iyi minsi abasore rero kugenda bakagorwa bakajya mu bibazo nyinga ababyeyi banjye bambye ngo mbe ndetse ngo bari gutegura by'ibi ngibi byabaye turi mu minsi ya nyuma ugasanga ubukwe bugiye kuba nk'ibihano abantu bakinjira no gusabiriza ngo sinzi ngo baravuze ngo bazabutegura gutya ngo papa ngo hari abantu ngo azatumira ngo baracyategereje ngo dushakishe amafaranga ngo turi ngo mu myito ngo turi mu mikutano ngo turi mu mihuro ngo turi gutumira tumira ejo bundi hari n'umuntu twaganiraga avuga ati chef bino bintu muzabyibutseho ugasanga umuntu murabana muratura ntaguha ni salamu mumeze nk'aho mutaziranye kabisa n'ikintu kibahuza n'icyo muhuriyeho yagira ubwo kubona je gukomanga niba je gukomanga ngo yarakuzaniye ngagapapuro ngo uzitabire ngo mukutane ngo muhanga amafaranga ibintu bimeze nko sinzi ukuntu umuntu yabisobanura sinzi ukuntu umuntu ibintu mba mbisobanura niba wa mugabo ugiye gushaka mutume navuze ati hamagaye abasore mwarubyiruko mwe niba mufite ubushobozi bwo kurongora mujye murongo kuki ibintu byabaye nko gusabiriza kuki ibintu bintu bisigaye byabaye nko gusabiriza nko gushiriranaho karaha guforosa abantu umuntu umusuhuza ntunashaka no kumumenya ukabona umuntu avuye kandi arange ngo yuko yumvishe ngo runaka ngo business ngo isigaye imeze neza ngasinga afite amafaranga hari abantu bahora ku nzugi z'abantu aba bakire nabo bavandimwe b'isilamu dukeneye kubasabira idua no kubahiraha no kubaha gutuza hari abantu babona amafaranga kugira ngo babonye ibihano abantu bari bamuzi niko batangiye kumumenya yabayeho ngaho nta n'umuntu umwitayeho nta n'umuntu isalamu yandi bantu turi guprofitana kubera iki ejo bundi nibyo nasomaga abamenyi bavuga ngo umunsi nikahi abantu bayihaye igarama bakayihereza ireme zina n'izoroha n'umunsi nikahi ifite ibibazo ibibazo ahantu umubyeyi ngo uno musore ngo twaramuhagaritse ngo arimo turi gutegura ngo turacyashaka amafaranga ngo dukeneye kubundi ubukwe bwe ngo bwagaragara ngo famiye ikagaragara hoya muri kwiruhiza iki shekhe ibi nibaza ni ubuyisilamu ibi ni ibi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu murabyibuka umunsi Fatima amaze kuzamukaho gatoya hari abasahaba barimo n'abasahaba bakomeye ba Abi Bakari na Umar n'abandi bashatse kujya kumurambagiza Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam akajya ababwira ati oya agasa nk'aho atabemereye kubera ko bari bamaze kugera mu myaka hejuru nibwo haje Ali ibn Abi Talib hari umuntu wamugiriye inama amubwira ati ariko Ali radiyallahu anhu wazigiriye kwa mutume ko hariyo umukobwa Ali yarijyanye tucya kwerekana niki umusore Ali yarijyanye ngenda ndikubwira umwana y'Imana Ali yarijyanye nta muntu wagiye kumuhagarika cyangwa kumuvugira nibi ngiye ubona umusore ashobora kuza iwawe aje gusaba umukobwa ibantu ngo uyu muntu ngo yadusuzuguye ba utwagiye kubona ngo tubona ngaraje ndaravuga ngo hano ngo mbese ngo twamushingira ngo hari umukobwa yabonye Ali yagiye kwa mutume arakomanga namutuma mubonye asaka araseka gatoya arambira ati Ali ahita bimubyira menye uje kurambagiza ni gutyo ubukwe bwarangiye ala araseka basi aburuka bigeze ariko cyo cyari kimuzanye yari yambaye neza abantu kidogo aricara mutume rwe mumbyira gati aina diruka alhutamiya aina diruka alhutamiya yangabo yawe ari ingabo bambaraga urugamba n'ahandi ingabo niyo mutumye mu gihe ufite iki ese inkwano zirihe kugira ngo ushingire niba uri tayari ngamubye ati nge nta kintu mfite arambye ati yangabo yawe tuyiteye gukiri hehe niyo urebye yabaye amahari cyo nshaka kuvuga ni iki ndacyari kuvuga ngo umusore birashoboka ko yaza akagusaba umukobwa weho ise kandi bikaba bikoroha bikanarangira tandukanye no muri ibi by'imisi ubuke bumeze nk'ibihano sinzi miliyoni 18 ngo mushango kwemeza abantu ngo mushango kwereka abantu ibintu bitanahari ari amakoje ubundi twumvaga hariya ngo abantu ngo bagiye ngokorera ngo resebusiyo ngo Dubai ibi nta mugisha kenshi na kenshi mutumye yavuze ngo iki ubukwe bw'umugisha ni ubukwe bworoheje imitegurire yabo abantu uzasanga babanye imyaka 30 40 ingahe n'ubu n'abantu bahuye mu buryo bworoshye ibingibi byo gushaka gukanga abantu ugakorera ibintu abantu bari gugutuka bari gukuvuma ariko si ibingibi ni ibiki nta mugisha bikunda kubamo kuko byatangiye mu mivu abantu rero bareke gutoteza abana b'abahungu niba bamaze kubona yuko umubiri wawe umeze neza
hari ubushobozi ufite bwo kugaburira uriya mugore cyangwa se uriya mukobwa no kugiraho umutuzo no kumukodeshereza n'iki? Ebana uramutse umenyesheje abantu gahunda z'ubukwe n'iki n'iki ni byiza, ariko unabukoze ukagenda ukarongoroka uzabamenyesha nyuma, nta kintu wari wangiza muri Isilamu. Wamenyesheje ni byiza, kandi nabo bakakumva bari kugushyiriraho ibihano na adhabu ngo uratumenyesheje ngo wihanganye ngo niwibeshe ngo ukabukora. Oya, tujye twubaha abantu tunabereza icyubahiro cyabo, ariko mu gihe nabo bagendera ku Isilamu. Ariko nta bitangaza biriho ko twaravuze muri iyi minsi ubukwe busigaye hari ubukwe buri mu moko, hari ubukwe bwa kiyisilamu buba bworoheje bw'abo bantu batanu ugiye kukubwira. Ndakeka kuvuga ku mugabo abantu batanu, uwo mugabo n'umugore wa kabiri, wa gatatu n'uhagarariye umugore, wa kane umushahidi umwe, wa gatanu undi mushahidi, abantu batanu ubundi bukwe bwarangiye. Ukagira ikintu wabakize kidogo, ubukwe bwarangiye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ubukwe bwa kiyisilamu buteye gutyo, abandi bose wahamagara niba ufite ubushobozi imiryango guhura sawa urabyemerewe nabyo, ariko kuri abo bantu batanu ubukwe bwarangiye. Batanu ndi kukubwira, weho wa musore we n'umukobwa uhagarariye umukobwa, abashahidi babiri, abantu batanu, ubukwe bwa kiyisilamu budafite izindi garama. Hari ubukwe bwa kizungu, ubukwe bwa kabiri bw'abantu bakora, hari ubukwe bwa kizungu abantu bakagenda bagatangira kubazanira kubahirimbira amadisco, ukagira ngo abantu bagiye muri boite, abasaza bazima n'abashehe bazima n'ibiremba n'ingofero n'iki n'inkoni, abantu bakabakorera ibiraho bakabura ahantu bakwirwa. Kubona umwana w'umukobwa abantu baramureze, yari umwana utuje umeze neza, noneho kugihe cy'ubukwe akajya gukora majabu imbere y'abasaza, lana zinateremuka, umusaza akabura ahantu akirwa. Kubona umukobwa yaje yambaye ubusa, igituza cy'umwana w'umukobwa, ngaha ngo urabona ngo niho bigeze, ngo urabona ngo donko ngo iyo bimeze kuriya sa depan basi abantu bagatangira ibyo bifaransa bikamanuka, sinzi ibyongereza bikamanuka. Ubukwe bwa kizungu abantu babambaye ubusa, abantu ikinyabupfura kigenda aho mucubura muri ubukwe bwa kizungu. Twabonye ubukwe bwa mbere bwa kiyisilamu, ubukwe bwa kizungu aho abantu babambaye ibintu sinzi rimwe na rimwe bakavangamo na haramu, bakazanamo n'inzoga, bakazanamo n'imiziki, bakazanamo n'amashampanye y'uburyo bw'inzoga, bagakubita hirya bakazana hino, amasaha yakagenda abantu bakaruha, ibiki bikaba ibibazo, gukata gato bikaba ikibazo, ibisharagati by'ibihumbi, dekorasiyo y'ibihumbi bingahe ku mafaranga abantu babonye bameze nk'aho bari gusabiriza, sinzi hari umukutano w'abana, hari umukutano w'ababyeyi, hari umwito w'abasore, hari umuhuro w'iki, byose ni gusa amafaranga. Ufite 200, ufite 300, byumvikane neza. Ntabwo twavuze yuko ko watera umuntu inkunga agiye gushaka ari ikibazo, ariko bibe mu buryo bwiza bw'ubupfura, wumve ko runaka agiye gushaka atagutoteje, atakuzaniye ibibazo, we umutwerere ku bushake bwawe, apana ibindi bibi byateye, aho ubona umuntu agiye gushaka ameze nk'aho ari maskini, ari mwe mugiye kumufasha. Umuntu akajya gushaka nta n'amatera ntayagira, umuntu agiye gushaka ntafite n'umusambi kucazaho umwana w'umukobwa, ebana ngo bazayazana abana ejo uzamuha iki? Niyo mpamvu ngo harimo ibibazo byinshi tutavuga. Abantu barimo baramasika abandi ku gihe cy'ubukwe, kumbi nta rugo ruhari. Iyo umuntu arabivuga ngo sinzi ngo aha twe turavuga Allah dushoboje, urabyumva akabyumva, utarabyumva akabireka, ariko ibi ngibi bigomba kumvikana. Twavuga hari ubukwe bwa kizungu, ibyo bibazo, miziki, abantu kutaha agaciro iswala mu bukwe bwabo, wanivu kugaragara nabi, abantu rimwe na rimwe kuzana ibintu by'indirimbo n'indirimbo rimwe na rimwe zituka Imana, twigeze kubivugaho, ibintu byo gusuzugura Allah subhanahu wa ta'ala, abantu gushaka guhereza icyubahiro abageni. Iyo umugeni yakoze ubukwe aba ari umunsi we, nibyo, ariko hari igihe usanga abantu bagiye kubigira ibindi bintu kubera iki? Bavuye muri za nzira za kiyisilamu, ubukwe bwa kizungu,
hakaza n'ubukwe bw'ikino ntusasa n'ubukwe bwa gakondo. Ubukwe bwa gakondo buri gihugu n'ubukwe bwacyo, naho usangaho majabu. Ubwo rero buri wese ajya atoranya arakora ubuhe bukwe, arakora ubukwe bwa kiyisilamu, arakora ubukwe bwa kizungu, arakora ubukwe bwa gakondo. Musanga rimwe na rimwe n'abantu muri ubukwe bwa gakondo abantu ngo ni abayisilamu bagashiduka bari guterekera mu bukwe bwabo batazi ko bari no guterekera. Tubibona ngo abantu ngo bazanye ngo cya kibindi ngo sinzi ngo hari abarakivugira ngo hari abango rimwe na rimwe no kubeshya. Biremeye ko abantu batanga impano z'amafaranga niyo batanze, ariko ngo nitutavuga ko twamukoye inka biragaragara nabi. Kuba umuntu wamukwa inka mu Isilamu biremewe, yewe niyo wamukwa n'ihene biremewe, niyo wamukwa amafaranga biremewe, niyo wamukwa zahabu biremewe. Nta mpamvu yo kujya hariya kwibeshya, abantu bakajya hariya bakazabiza inka muri televiziyo cyangwa se muri radiyo inka zikabira ngo bari kugira ngo bumvikanishe yuko ngo arizo bakoye. Kandi imamu mukanya amaze kwakira ibahasha akayihereza abahagarariye umukobwa ko ariyo bakoye. N'ibingibi by'18 abantu bavuye muri nikahi, hari ibintu tubona wallahi ukavuga atari ko mana. Aba bantu barimo baraganaye, abantu bavuye muri nikahi ku musigiti babirangije bagera muri sare ngo bibagiye ngo umuhango ngo wo gusaba no gukwa ngo bagiye kongera ngo babikore. Kandi umuntu bamutwaye yagiye, umuntu bamaze kumutwara. Subhanallah, wallahi hari ibintu turimo urebe ko basaba abantu bazi ibyo ubuyisilamu burimo, bazi ibyo baritekereza, bazi ibyo ari byo, cyangwa bari mu bintu nyine biri aho ngaho. Ni byinshi abantu barimo bakora by'amakosa bidafite aho bihuriye. Ikintu cya mbere ndi kwibutsa, abantu bajye batinya Imana. Nta muntu ku isi ufite uburenganzira bwo kuzirura hagati y'umuhungu n'umukobwa cyangwa se umugabo n'umugore, kuzirura ngo arabashingiranye bwa mbere usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Amasezerano ya mbere yazirura ibitsina kuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabivuze, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Amagambo yazirura ibitsina by'abantu babiri ni amagambo ni nikahi, niho abantu ba mbere bakagombye guhera. Apana abantu kujya guhera mu yandi masezerano ngo hari aho bashingiriwe ibya Mwenyezi Mungu bakabizana nyuma. Mbese turi mu bibazo bikomeye cyane kubera ko ngo ntagaciro ngo bifite. Ubwo rero uzahitamo ubukwe uzakoresha. Ahangaha navugaga ku musore, ku mugabo niwe wagombye gufata inzira ya mbere yo gutunganya ubukwe bwe. Uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri ni umukobwa. Umukobwa rero cyangwa se umugore arahagararirwa, ari naho ngaho ndi kugira ngo ahangaha mpagarareho gatoya, ari naho ikibazo cyaturutse. Ese nikahi yibanga cyangwa se ndoa ya siri iremeye muri Islam? Niba ugamije ko hari nikahi yakodwa, byumvikane neza. Niba ugamije ko hari nikahi yakodwa, bano bantu batanu batuzuye, ni ukuvuga ngo hagati y'abantu babiri umugore n'umugabo kuko bagomba kuba bahari. Niba uraba ugamije kurikira neza kino cyo nshakuvuga ku munota hano wa 28:29, niba ugamije kuri nikahi yibanga ko ni abantu babiri umugabo n'umugore cyangwa se umukobwa n'umuhungu bakora nikahi hatarimo bano bandi bantu batatu, iyi nikahi muri Islamu ni batil. Iyi nikahi muri Islamu ntabwo ibaho. Iyi nikahi muri Islamu ntabwo ibaho. Ni ukuvuga ngo nikahi muri Islamu yaba abantu babiri igomba kuba ifite abandi bantu batatu. Umuntu wa mbere w'ingenzi n'uhagarariye umukobwa cyangwa se umugore. Allah subhanahu wa ta'ala ya muri surati al-Baqara
no muri suratul Baqara hamwe no muri surati Nur niba ntibeshe, Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje yuko umugore wa Kiislamu arashingirwa, hari umuntu ugomba kumushingira. Allah aravuze muri surati Al-Baqara aya 221, wala tankihu al-mushrikati. Allah subhanahu wa ta'ala yabwiraga abagabo b'abayisilamu ko baramenye ntibazarongore abagabo b'abayisilamu. Ubu Allah bahaye uburenganzira arababwira ati mwebwe ntimuzarongore, Allah ntibavuze abagore b'abashirikina. Allah subhanahu wa ta'ala agiye kuvuga ku bagore b'abayisilamu aravuga ati wala tunkihu al-mushrikina. Allah abwira abahagarariye abagore ntimuzashingire abana banyu abakobwa banyu b'abayisilamu abashirikina b'abagabo. No mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ngo wa ankihu al-ayama minkum. Allah subhanahu wa ta'ala hano ari guhamagara, ntabwo ari guhamagara abagore nyirizina, yahamagaye muri izi aya zose ababahagarariye, yerekana yuko abagore cyangwa se abakobwa barahagararirwa. Ubwo byumvikane neza, ni nayo kauli ya jamhur, niyo kauli y'abamenyi benshi, umugore muri Islamu ntabwo yishingira, umugore muri Islamu ntabwo yishingira, yaba akiri bikira isugi umukobwa cyangwa se yarigeze gushakaho. Ahangaha biratandukana n'imvugo ya Abu Hanifa, ari nayo bano bamenyi bakoreraho ikosa, bakavuga ngo umugore wigeze gushakaho cyangwa atandukanye n'umugabo ngo we yakwishingira. Hoya, mwe Imana iravuze iti muri hadisi ya kiyo na Tirmidhi, hadisi ri sahih n'izindi hadisi, ngo ayyuma mra'atin nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batilun fanikahuha batilun fanikahuha batilun. Yavuze inshuro eshatu ngo umugore uwo ari we wese muri Islam uzishingira cyangwa se agashingirwa hatariho abamuhagarariye b'abanyamuryango be, abamubyaye ise cyangwa se sekuru cyangwa se umwana we w'umuhungu uzwi cyangwa se ba se wabo cyangwa se basaza be, nihagira umugore wishingira cyangwa se agashingirwa hatabayeho buno uburenganzira bw'abamuhagarariye, abamuhagarariye b'abanyamuryango, ngo ayo masezerano y'uko gushingiranwa ngo ni ikinyoma, ni amasezerano yatemewe, ni amasezerano yatemewe, ni amasezerano yadafite ubuziranenge. Nayo mpamvu umugore muri Islamu byumvikane neza hagomba kugira abagomba kumutanga bamuhagarariye b'abanyamuryango we bemejwe, baba badahari ari ahantu badahari ku mpamvu wenda zo kuba bari kure kuhageraho biri byamugora, akabamenyesha telefone zaraje bagatanga uburenganzira. Imwe Imana yavuze ngo iki mu gihe abahagarariye umugore bagize ikibazo, ngo fasultan waliyu man la waliyu la, ubuyobozi aho umugore ari, abahagarariye abayisilamu ku musigiti, abayimamu, ba qadi, ibigo bya kiisilamu azajyeyo bahamagari iwabo babe abari bo bamuhagararira. Nta mugore wishingira muri Islamu. Hari ibibazo biza ati ngiye papa wanjye bitewe n'ibibazo, genda kwa qadi, ujya ku musigiti basobanurira ikibazo. Nk'Imana yarabisobanuye ngo abahagarariye umugore nibatumvikana ku kibazo cyo gushingira umugore base famiye ye, abagabo ubuyobozi buzumva icyo kibazo, nibwumva ibyo bavuga bifite ishingiro kutamutanga, bugira uwo mugore inama ariko ahagararirwe. Abayobozi nibumva ibyo abanyamuryango bahagarariye umugore bidafite ishingiro ngo bazamushingire. Ibi byose biracyashimangira yuko umugore muri Islamu arashingirwa, ntabwo umugore yishingira. Ibi byumvikane neza rero, turacyagaruka ahangaha. Niba ugamije nikahi ya siri, ugamije kuvuga nikahi umugore aba yihagarariye akaba yafata we n'umusore bakifata bakajya hariya ati ngiye wenda kwihaye
ibyo ngibyo niyo zina nyine nicyo bitandukaniye na zina iyo ngiyo niyo zina nyine ariko ntawe ndi kuvuga bya bintu by'abashiya ko abashiya barabyemera abashiya baravuga ngo umugore ngo najye hariya ngo agashaka umugabo bakumvikana ku kiguzi ngo baza baryamana ibyo ngibyo ni zina iyo abashiya bita mutaa barabishigikira mu bana b'abandi wa mubyira ngo zana umukobwa wawe mujyanira barabimukorera ngo hoya ngo umukobwa wanjye ngo ariko we ngo urabona ngo urabona ibyitwa mutaa muri islamu ntabwo birimo umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam yarabihagaritse arabihagarika arabyanga umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam yarabyanze arabihagarika mu mizo ya mbere y'uwisilamu byigeze kubaho byumvikane neza abantu bagendaga bagiye mu masafari bagiye ku rugamba bagiye hehe bakaba bamara y'igihe bikaba ngombwa yuko yakenera umugore n'iki n'iki akaba yagenda akagira wowe yakumvikana nawe n'iki n'iki igihe runaka turikumvikana kandi nabwo hakagira abamushingira ariko ku by'igihe runaka nabyo bakagira abashingira uwo mukobwa turikumvikana inwa y'Imana yagejejeho irabihagarika ko bitemewe muri islam ubwo rero yumvikane neza yuko umugore wajya hariya akishingira ntabwo ibyo ngibyo mu buyisilamu byemewe hadisi nayo gusomeye ngo umugore uzishingira uwo ari we wese uko kwishingira kuri ntabwo kwemewe umugore n'umugabo niba ugamije yuko yajya hariya akishingira atari umuhagarariye ibyo ngibyo nakubwiye ngo ntabwo byemewe noneho turavuze duti umugore arahari n'umugabo arahari n'umuhagarariye sasa uramutanga arahari b'abashahidi babiri ntabahari bimeze bite intumwa y'Imana yaravuze ngo muri hadisi ya kirona tabarani hadisi iri sahihi intumwa y'Imana yaravuze ngo la nikah illa biwali wa shahidaini indi hadisi washahidai adli intumwa y'Imana yaravuze ngo nta nikah twavuze ngo ugiye hariya weho n'umusore n'uguhagarariye mukoze nikahi idafite abashahidi babiri intumwa y'Imana ati niyo nikahi ntabwo ibaho ntabwo yemewe ni ukuvuga ngo nibura nikahi ifite abashahidi babiri turavuze duti sasa nikahi umusore ariho n'umukobwa ariho n'umuhagarariye ariho n'abashahidi babiri bariho ni batanu baragiye bagiye ahantu baricaye bazanye urupapuro bari abashahidi babiri umwe ahagarariye umugabo undi ahagarariye umukobwa na wali abe batanu barasinye ati twebwe turemeza yuko runaka bashingiranywe ndahari ndabibonye n'undi ndahari ndabibonye barasinye birarangiye iyi nikahi iba yemewe ntabwo iyi nikahi yitwa iya siri niba ari iyi ngiyi ugamije kuvuga kari iri kubarizaho nikahi ya siri iyi ngiyi ntabwo iba ikiri siri abantu batanu barahagije niba uyita siri iyi ni siri yemewe iyi ni nikahi yemewe y'abantu batanu niba ari iri kwita siri yego ndakubwira ati iyi nikahi ya siri yemewe kubera ishyirange nyinshi ya siri ni uko itatangajwe hari ya suna ntabwo iyi ngiyi bayigendeyeho ya suna ni imana yavuze ngo iki a'linu nikaha hadisi yacyo ni imamu ahmad ngo mutangaze nikahi bamwe mu bamenyi bavuze yuko iki ngiki nacyo kigomba gushyirwamo imbaraga abandi baravuga ati ntabwo ari ngombwa ni byiza ko cyashyirwamo imbaraga nikahi bakayitangaza abantu bakaza bakishima ariko mu gihe bitabaye ziriya inkingi zubahirijwe na ziriya sharuti zubahirijwe abantu batanu bakaboneka nikahi iremewe imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala nubwo se wenda iyi sunna yo kuyitangaza bakoze iki bayirengagije iyo nikahi iremewe iyo nikahi iremewe kabisa ni nikahi yemewe n'amategeko niba ari yo siri ushaka kuvuga iyi ngiyi iremewe yabariye abantu batanu ariko niba ushaka kuvuga siri yuko mu bantu batanu nyuma yuko habonetse umugabo n'umugore bariya abantu batatu haburamo umwe iyo nikahi ntabwo yemewe paka babaye batanu ni ukuvuga ngo igihe habayeho umugabo n'umugore cyangwa se umukobwa n'umuhungu hakabura wali cyangwa se hakabura
umwe mu bashayidi babiri cyangwa se abashayidi babiri bakabura, iyo nikahi ntabwo yemewe, niyo yabaye siri yabaye haramu. Iyo nikahi yabaye siri iba haramu, nikorerwa umwana w'umukobwa bazayisesa, niba umugabo yabonanye nawe amuhereza amahari ye kayahabwa abandi bagore bo mu rungano rwe cyangwa se mu gace arimo, noneho banayisubiremo bubahirije bari abantu batanu. Icyo gihe iyi siri ni mu gitoreje bari abantu batanu cyangwa se bari abantu batatu, habuzemo umwe, hakifatira umwanzuro hagati y'abandi, abo ngabo bagomba kuzasubiramo iriya nikah, igomba gusubirwamo. Iyo ngi ibyo banga ntabwo ryemewe, nagusobanuriye nkirageza kukubyira, ndabikumvisha biiznillahi ta'ala. Niba ugamije kuvuga siri ugamije bari abantu batanu, noneho bakaba batabitangaje ngo abandi babimenye, iyi nikah iremewe, iyi siri yaba yemewe. Ariko niba ugamije kuvuga siri cyangwa se ibanga ryavanyemo nyuma y'abantu babiri, bari abandi batatu hakaburamo babura, iri banga ntabwo ryemewe, ibingi bamenye babifata nk'aho ni masezerano yaba yatemewe, yaba yameze nka zina, yagomba gusubirwamo paka bari abantu batanu bakoze ikibabonetse baboneke, abasi bahagararirwe babyirwe, ibingi byumvikane neza. Ndangirageje rero gusubiza no gusobanura kino kintu mu buryo burambuye. Ibyanikahi ni birebire, abashe bagomba kwigisha izi ahwali shakhsiya bakazisubiramo, bakereka abantu. Ariko hari abantu bibereye mu ndoa bameze nk'aho bari mu busambanyi, bakabamanamo imyaka myinshi. Hari n'abandi bahana amatalaka yameze nk'imikino, bakongera bagasubirana, bakongera batandukana, bibereye nabo bameze nk'aho bari mu bintu by'iki by'ubusambanyi. Ubwo rero abantu bafite inshingano zabo mu kwigisha abantu, baracyafite inshingano zo gusobanurira abantu ibintu bijyanye na nikahi hamwe n'italaka n'andi mategeko yagiye akomoza kuri bino bintu, bakabisobanura kandi mu buryo bw'iki bwa gihamya za Qur'ani na Hadisi. Uvandimwe, nari ngerageje gusobanura kino kintu mu buryo burebure. Tugiye kuvuga kuri nikahi twavuga ku bintu byinshi, n'iki n'iki, ariko byumvikane. Hari namona hikima impamvu umugore bagomba guhagararizwa, nuko ejo n'ejo bundi yagize ikibazo agaruka mu muryango bitandukanye n'umugabo. Umugabo we agomba kwihagararira ibibazo bye, niba yagiye no muri iyo nikahi abagomba guhagarara no gufata izo nshingano kuko we ni umugabo. Ubwo Allah dufashe, nimo byumvikanye, aduhereze ilmu nziza, kandi niba bitumvikanye mu wazagumya kubaza abandi. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.